Banyarwandakazi mukomere, nongere kubasuhuza. Uyu munsi nje kuvuga ku ntambara iri hagati y'u Rwanda na Congo, nubwo bita ngo ni intambara ya M23 muzi ko ari igikoresho cy'u Rwanda, ari umutaka u Rwanda runyuramo kugira ngo rutere Congo rubone uko rujya gusahura amabuye y'agaciro rwikungahaze ku byibano bakuye ahandi. Iyi ntambara rero intambara igamije kumara abantu ari mu Rwanda ari hamwe muri Congo mu kiguti. Iyi ntambara abamatsi ibihugu barabizi neza ko Congo ya kera atari yo Congo y'ubu. Ku Congo y'ubu ifite igisirikare gikomeye, gifite ibikoresho bigezweho ndetse gifite n'indege z'intambara. Ibyo bamatse ubungu baba barabizi, ariko bagakomeza bagahata zirangirwa abategetsi z'i Kigali gukomeza kohereza abana b'u Rwanda kujya gushira muri Congo. Nuvuga ko mu gihe abana b'u Rwanda barimo kujya gushira muri Congo, igihugu cy'u Rwanda bakimaramo abaturage, niwo mugambi nanone gupanga wo gushyiramo abandi baturage b'abimukira bavuye ahandi, za Bwongereza, za Isirayeli, za he n'ahandi, bajya gushakisha amafaranga. Nuko barimo guhindura isura y'u Rwanda, u Rwanda barimo kurwambura ba nyirarwo bakarushyiramo abanyamahanga. Abanyarwanda nabo rero mu bwenge buke, aho kugira ngo bagatereka turwanire ku gihugu cyacu dupfire hano iwacu, bakagenda bakajya muri Congo. Yewe narabaye numvise ngo umuntu ngo baramubwiye ngo nagende ngo napfa ngo umuryango we azampa miliyoni enye ngo zizabatunga. Urumva ako gasuzuguro, urumva n'ubwo bugome. Noneho rero abatindi bageze muri Congo, murabona ko barimo kwica igihumeka cyose, barimo kwica n'uruhinja, barimo kwica n'umwana n'umukecuru, bagahinda abantu kugira ngo bahunge bave aho ngaho. Icyo mutazi rero ni ibyo ngibyo bamatse ibihugu bashaka. Bamatse ibihugu barashaka ko Congo iba libre, itarangwa n'umuturage, haba espace vide kugira ngo babone uko bahatuza abo bashaka. Ndabamenyesha ko harimo na porogaramu yo kutuzamo abazungu kugira ngo ziriya nkenya zizane bene wazo zituraho ngaho, ba baturage kavukire, ba bantu baragiye barashize, udahunze bamwice, uhunze nawe agende yicwe n'ibihe bibi n'indwara n'imbeho n'indwara ziterwa no kuba uri hanze nta buzima bwiza ufite, utarara mu nzu, utarara hashyushye, ubungubu urumva bazi ko n'ubundi amaherezo ari ugupfa. Noneho buhoro buhoro ukazasanga mu Rwanda abantu bashizemo bari Abanyarwanda, n'aha muri Kivu abaturage kavukire bashizemo. Noneho bamatse ibihugu bagafata rwa Rwanda rugizwe n'abanyamahanga, nabo bakafata cya Kivu bamazemo abantu, igihugu bakagiteranya, hasigaye banyakurwa bakaba baragiye. Ngiyo mpamvu intambara badashaka kwirangira. Abazungu, abantu bagize ibihugu by'uburengerazuba, ndavuga Amerika, Ubufaransa, Ububiligi, Ubudage, ntabwo bashaka kwirangira, kuko barashaka kubona umutungo kamere wa Congo ku busa. Nibyo bamenyereye. Iriya mvugo wakisivuga uti njye nanjye ndaharanira abaturage bawe ndaharanira igihugu cyanjye, ntabwo bayumva. Byose ni amacenga. Iyo ubona i Kigali mu gihe cy'intambara haza indege cargo ya gisirikare, iyo ndege yarije mu ikirere izanye iki? Aya mabombe batera M23 iyakurahe, ihabwa nande? Bakongomani, nimuhaguruke murwane ku gihugu cyanyu. Nyakubahwa Perezida Tshisekedi,
ubahiriza ijambo wavuze utabara abanyarwanda vuba kandi nawe urawitabara. Umutekano wa Kongo n'u Rwanda birahuye. Ntabwo Kongo ishobora kugira umutekano mu Rwanda hari iriya ngoma mpotozi, hariya ngoma ivanguramoko, hariya ngoma yica, hariya ngoma ikora ibidakorwa, ingoma igenda igaca imitwe mu ruhame kugira ngo ikange abantu, igasambanya abagore ku mugaragaro. Iyo ngoma yewe simbizi, simbona uko nayivuga, ni amashitani agenda, bariya ntabwo ari abantu. Ubwo nagira ngo mbabwire ko ejo bundi nyuma yo gucibwa umutwe, nyuma yo gusambanya abo bagore mu ruhame, bagire gutya ibombe bayikubite mu nkambi z'impunzi z'abanyekongo. Nk'uko wamenyereye baratangura nyine bati reka da bati si twebwe, bati ni Kongo yabikoze, bati ni iki mu mwanya muto mpatsibihugu bashyigikiye, ati reka da turabikondana. Umukino turawumenyereye, murabikondana. Umuvugizi w'ayo mashitani Yolanda Makolo ati ntabati kugite Amerika idukondanye itabanje gukora nk'izi yagize gute. Uwo mukino mwarawukoresheje kuva muteye u Rwanda, ubu ngubu twari abanyabo muri bo. Ni ukuvuga ko umukozi wabo arakubita isasu mu nkambi, uwamutumye ati ndakondana, murakondana. Uko nuko namara y'ingona, namara y'ingona, kuko ibyo bakoze bakubita inkambi, bakubita isasu mu nkambi, nibyo bampetse ibihugu bashaka, nibyo bashaka, kuko bashaka ko birukana abantu bakabona ahantu hari libre hadatuwe, bakavuna uko bacukure amabuye y'agaciro, bakabona uko bahakora ibyo bashaka. Mureke kwibeshya. Uyu munsi ngo bamaze ibihugu, ngo France bwagize gutya, ngo Abanyamerika ngo baraje bagize gutya. Abanyamerika iyo ntambara ntabwo bayibona kuva imyaka ibiri ishize. Kuki nta gikorwa? Kuki buri gihe bakondana? Umaze gukondana neza hari igikorwa gikurikiraho? Brikeli ntiyaje i Rwanda, ntiyaje Kinshasa, hakurikiyeho iki? Ntacyo. Bakongomani, Banyarwanda, nimpaguruke murwane ku busugire bwanyu bw'ibihugu byanyu. Nahundi ndabarahima, turashira. Abari hanze tugomba gushyigikira bariya abantu bari kuri tere. Nitubashyigikira natwe amaherezo, nubwo tuvuga ngo twarahunze ariko bizadusanga iyo turi. Nta kintu kiba nko kutagira igihugu cyawe. Ndagira ngo mbabwire ko uyu mugambi wizwe neza. Mwibuke umugambi wa punguza wagenga, mwibuke abatekinisiye bo muri EPR icyo bakoraga bageze ahantu. Nibyo bigikomeza. Ubu ngubu Kongo iracyafite aho ihera, ariko nibareke kuyisinziriza ngo nayo yemere isinzire, kuyisinzira ivuge ngo kuko ngo abazungu turi kumwe. Abazungu inyungu zabo n'izabo ziratandukanye. Reka mbabwire ibanga, Perezida Habyarimana muramuzi yari umuntu ukunda amajyambere y'icyaro, yari umuntu ushaka ko abaturage batera imbere. Wari uzi ko kimwe mu byo yazize nicyo kirimo, ko yanze aide alimentaire, imfashanyo y'ibiryo, kuko yashakaga kuvuga ati aho muduha imfashanyo y'ibiryo nimwigishe abaturage bacu kubishaka, kubikorera, kubyishakira no guhinga bakeza bakihaza. Ibyo rero mpatse ibigo ntabwo ari byo ashaka, ariko nako narimbibiye. None rero nimushikame, mpaguruke kurwanya igihugu cyanyu. Banyarwanda, nimpagurukire mwumve kuriya ntambara muri Kongo ari iyanyu. Bakongomani, nimpaguruke mwumve ko igihe cyose mufite kariya gatsiko k'amabandi k'indobanure k'abatutsi bigize ngo basumba abandi, ko nta mahoro Kongo izagira. Ibyo nababwiraga ntimwibeshye ngo yatewe mu nkambi
wamatse ngo ni ngo ngo rabikona nyi ngo ntibabirimo oya muri ibeshya muri ibeshya ibyo matse ugo ashaka hariya ibyo agasitiko karimo gukora birebye kuvuga ngo kwirutsa ngo ngo barakonda nyi ngo ni nayo ngo ravuze ngo kuki ngo bahita badukonda biriya ni amayeri mujye mujye mumenya amacenga ya politiki.